kugeza magingo aya bamwe bari batakemera yuko yaba yarapfuye. So bivuze ngo numvishe ko ntago nabashije kuza kwitabaro, numvishe ko hari abantu bagiye batandukanye bo mu bihugu bigiye bitandukanye bagiye baturuka mu nce z'imisozi cyangwa se mu nce z'ibihugu bigiye bitandukanye. Ni kuko nibyo bari benshi cyane, ndetse akarusho n'abaturanyi bari basanzwe basengana cyane n'abakristo muri paruwasi yiwe, bo bari benshi cyane, ndetse n'abaturutse impande zose za Gisenyi. ni ukuvuga ngo nohita n'abatabashije no kuhagira bajyaga bohereza n'ubutumwa ngo bati twifatanije mu kababaro k'umukecuru wacu witabye Imana Madalina. Twajyaga tujyana gusenga dukorana urugendo nyobokamana, kuvuga ngo kugenda kwiwe yagiye n'amaguru yerekeza Ikibeho, kugenda bakagira ahantu ku ruzi bita Mbirurume. ubwo yari ari kumwe n'abantu bari batanu, bagenda banasenga, urumva nyine no kugenda urugendo nyobokamana. Yego. Ariko nk'uko kugenda basenga nubwo bageze ku ruzi rwa Mbirurume, avuga ati mureke mbereke ahantu tugiye guca, kugera ku mugezi afata akabando yari afite n'undi yagendaga yicumba, agakoza mu mugezi. Ati ubwo mbere y'uko bambuka yari afite ishusho afata umugabo wari urimo mu bo bari kumwe arayimuhereza, ati wowe mugabo ufatiye ishusho mbereke inzira tunyuramo gutya twambuke hano. Yego. gukoza rero mw'inkoni nyine mu mazi haje umuvumba. twizera kandi twemera yuko twese tuzazura muri uku kwezi yagiye guhahura umugisha izina ry'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Mutagatifu. Mariya Madalena umubyeyi wacu ugaragaze n'amajwi y'umugisha n'ububasha bw'umubyeyi we y'amasengero yo kwishyurira yakiriye Imana.
watubwira amazina yawe kugira ngo abadukurikiye baze kubasha kumva inkuru ugiye kuba watugezaho. Uratubwira amazina yawe? Nitwa Charles. Muherereye ahagana he? Abamereye mu karere ka Rutsiro. Yego. Umurenge wa Mushwati. Kagari ni cya Rusera, umudugudu ni cya hafi. Yego. Hanyuma hari inkuru twakomeje kubona icaracara ku mbuga nkoranyambaga, haba ku mbuga nkoranyambaga za mu karere ka Rutsiro kuri Paruwasi ya Mushubati. Dukomeza kubona inkuru icaracara ku mukecuru abantu bazi kuri social media witwa Madarina. Mwaba muzi cyangwa namwe mumubona nk'abandi? Turamuzi cyane. Ni umukecuru wari ukomeye. Yego. Wakundaga gusenga cyane. Nibyo koko yakundaga gusenga, ariko nuko gusenga kwiwe akunda kujya n'ikibeho. Hafi no mu bindi bihugu byose duhana imbibi. Amakuru ahari numvishe ngo ahantu hose yagendaga ajya gusenga yerekera ikibeho no mu bindi bihugu, ngo yagendaga n'amaguru. Niyo makuru nari mfite. Yego. Kenshi yakundaga kugenda n'imodoka, kenshi yakundaga kugenda n'amaguru. Yemwe no kujya hanze mu bindi bihugu akenshi na kenshi yakundaga kugenda n'amaguru. Yego. Kibaho cyane ho n'amaguru cyane, ntabwo yakundaga kugenda n'imodoka za kinyarwanda nk'uko nguko. Hanyuma tuvuge guhera yenda muri za 39 kuzamura kugeza amagingo aya. Urumva niba ari umuntu wakundaga kugenda ajya gusenga ajya ikibeho, yari amaze kumenya amayira menshi cyane za bugufi. Yego. Ni ukuvuga ngo rero nyine ibintu by'imodoka yakundaga kubikoresha, ahubwo yakoreshaga amaguru. Yego. Kuva yenda tuvuge nko kuva mu karere ka Rutsiro kugera Nyaruguru yakoreshaga nk'igihe kingana iki, ko tuzi ko nk'imodoka yagenda nk'amasaha agera muri 4 cyangwa 3 gutyo? Birumvikana. Iyo uva mu karere ka Rutsiro ubundi ugenda n'amaguru byanze bikunze kugira ikibeho. Ni ukuvuga ngo abandi mu gihe bo bahakoresha iminsi 3 cyangwa se iminsi 4. Yego. We yahakoreshaga iminsi 2. Iminsi 2. Ni ukuvuga ngo ubwo mu gihe abandi basohoraga kugira ngo bagere muri Nyaruguru mu minsi 3, we mu minsi bajyaga kubona ukabona yashitseyo, kandi abagiye mbere yiwe aribwo bashyitseyo habura nk'iminsi nk'umunsi umwe gusa babaye bageze, ariko ku munsi wa kabiri akaba yageze. Birumvikana ko yari afite inzira zindi yakundaga kunyura za hafi, ahazi neza, kuko muri iyo myaka kugeza ubu ngubu ni umuntu umaze kumenyera inzira za bugufi. Yego. Hanyuma yaba yazize iki ku buryo nabonye nakomeje kubona ze banditseho ripi bamubwira ngo rest in peace? Yaba yazize iki cyatumye yitaba Imana? Mwaba mukizi? Ni ukuvuga ngo kugenda kwiwe yagiye n'amaguru yerekeza ikibeho. Kugenda bakagira ahantu ku ruzi bita Mbirurume. Ubwo yari ari kumwe n'abantu bari 5. Bagenda banasenga. Urumva nyine no kugenda urugendo nyobokamana. Yego. Ariko nk'uko kugenda basenga nubwo bageze ku ruzi rwa Mbirurume, avuga ati mureke mbereke ahantu tugiye guca. Kugera ku mugezi afata akabando yari afite n'undi yagendaga yicumba, agakoza mu mugezi. Ati ubwo mbere y'uko bambuka yari afite ishusho afata umugabo wari urimo mu bo bari kumwe arayimuhereza. Ati wowe mugabo ufata iyi shusho mbereke inzira tunyuramo gutya.
twambuke hano. yego. Gukoza rero nk'inkoni nyine mu mazi haje umuvumba, wahise we umudaha abandi basigara hakurya, nibwo kugira ute gutabaza wa mujyanye uragenda umuterera nk'iriya muri metero zingahe hafi 10. yego. Nibwo gutabaza kuko abashinzwe umutekano bahise baza basanga ariko n'ubundi nta kigenda, n'ubundi ni ukubuvana aho ngaho bahita kujyana ku bitaro byo hafi aho ngaho aho bita ku Mukungu. Niko kuhamugeza rero urumva bamukoreye ubutabazi ariko birangira yitabye Imana, ariko bamujyana ku bindi bitaro bikuru bya Kibuye. Hanyuma yaba yaritabye Imana ryari? Ibyo byabaye ryari kugira ngo abantu yenda badukurikiye baze kuba basobanukirwa bamenya ukuri mu rupfu rw'uyu mukecuru cyangwa se rw'uyu mubyeyi abantu bose bari bazi kuri social media abyinira Imana, abyina ahantu hose habaye amateraniro ya Kiliziya Gatolika, abantu bose baramuzi. Ubwo ngira ngo umuntu wese turi buze kuza kumubona nk'uko bari kumubona hano muri video bari buze kuza guhita bamumenya abantu badukurikiye. Yego nibyo, izo nkuzirizo z'ibyago zo kumenya ngo umukecuru yitabye Imana zamenyekanye ku itariki 7, ariko bakomeza kugenda abantu bamwe bashidikanya kuko bahamagaraga umupadiri mukuru kuri paruwasi ya Mushubati, nawe nibwo guhita atangaza ati twamenye urupfu rw'umukecuru wacu Madalina. Yego. Yitabye Imana azize impanuka yo kugwa mu mugezi w'Urume. Yego. Nibwo byahise bitangazwa rero kugeza ayo magingo aya na uyu munsi wa none. Ubwo n'uyu munsi kubera ko uyu munsi nibwo babonye ko agomba kuza kugira ngo umushingure, nibwo abantu bamenye ukuri koko Madalina ko yapfuye. Kugeza magingo aya bamwe bari batakemera yuko yaba yarapfuye. So bivuze ngo numvishe ko ntago nabashije kuza kwitabaro, numvishe ko hari abantu bagiye batandukanye bo mu bihugu bigiye bitandukanye bagiye baturuka mu nce z'imisozi cyangwa se mu nce z'ibihugu bigiye bitandukanye. Ni kuko nibyo ari benshi cyane, ndetse akarusho n'abaturanyi bo bari basanzwe basengana cyane n'abakristo muri paruwasi yiwe, bo bari benshi cyane, ndetse n'abaturutse impande zose za Gisenyi. Ni ukuvuga ngo nohite n'abatabashije no kuhagira bajyaga bohereza n'ubutumwa ngo bati twifatanije mu kababaro k'umukecuru wacu witabye Imana Madalina. Twajyaga tujyana gusenga dukorana urugendo nyobokamana i Kibeho, ndetse no hanze n'abadiyasipora nabo babimenye kuko benshi nabo bagiye bohereza ubutumwa bwinshi cyane. Yes, reka rero tugushimire, tube twagana no ku musozo w'ikiganiro cyacu. Nizere ko abari badukurikiye babashije kumva ubutumwa ubashije kuba wabagezaho. Tubwira famiye ye ngo ikomeze yihangane cyane, kandi babwira ngo nkamwe nk'abaturanyi mukomeze gufata abavandimwe be cyangwa se abana be cyangwa se n'abuzukuru be, mukomeze kubafata mu mugongo. Nibyo niko bimeze, tugomba gufata. Hanyuma reka tugushimire Charles. Yego murakoze cyane. Yego maze. Nibagiye kukubaza, yaba yitabye Imana afite imyaka ingahe? Imyaka no kuvuga ngo yavutse muri 53. No kuvuga ngo kugeza no magingo aya hafi muri 70. Yego, reka tugushimire rero.